Nabonye abantu benshi mumbaza ngo nzabereke uko bahuza speedlight na kamera, cyangwa se rino tara rinini ukuntu barihuza na kamera, ukabasha kuba wafotora amafoto akeye ameze neza cyane. Ku bantu mwakanze subscribe kuri ino YouTube channel, murabizi ko aribyo mbigisha, ibintu bijyanye na multimedia na ICT muri rusange. Nawe utarakanda subscribe, reba aho hasi kuri buto ya subscribe uyikande, tujye tubana muri video za buri munsi ngenda ncisha ahangaha. Kuri mwebwe mwakanze subscribe rero, hari ikintu kitari cyiza nshaka kubabwira twakosora. Zino video mba nazikoze kugira ngo nzamure abantu bakunda umwuga wa photography, nawe uwukora uwukore uzi ibyo ukora neza. Aya ni amasomo mba naguteguriye ku buntu kugira ngo ubyige, utazajya kubyishyura ahandi. Rero njye ikintu nagusaba, ukimara kubona video yanjye ujye usharinga no ku nshuti zawe kugira ngo nazo zibashe kuza kureba, noneho ngere kuri bya bindi nashakaga, byo nateganyaga muri video, nawe ubone ubwo bumenyi. Manuka nk'aho hasi handitse ngo uko wasetinga ISO, aperture na shutter speed. Ni ibintu by'ingenzi byagufasha mu mwuga wa photography. Ugende ubirebe, usharinge no ku nshuti zawe, zimwigisha ukuntu uhuza bino bintu.